nakorerwa faranga 300 ku kwezi nkoraho ku ruyaga utekereza akantu ngiye kukubwira mu buhamya ngira ndashimira Kristo umwami wacu nari umwana kuryo mudamu yajyaga yagiraga nk'ingorane hari cyabaye akahukana umunsi yahukanye nanjye aranjyahukana n'umwana heka nanjye nkora ivarisi turahukana umudamu wawe se oya wanje kava wangize nifite umudamu nakora akazi ko mabuje nyine ko ari umwana mabuje okay nyoko buje yarahukanye ayo ku mwana yabyaye nanjye nkora ivarisi aho wakoraga aho nakoraga we yarahukanye ahe ku mwana uwe yabyaye kari ivarisi yanyitaga toto ati toto ati ntwaza ndikorere singe ndi kumwe namabuje sinzo tugiye bwese burahukana tugi wabo nawe arakwahukana aranyahukana nta turashe gucyura araducyura twese ibyo bintu byayo biratangaje gabi ndashimira Kristo umwami wacu yarabeza ko wakuguze koko kuko njye nari umwana icyo napfaga kwari ukubona ibiryo bangaburira nkumva ndahembwa ku kwezi ati ndahukanye naho tugiye ntabwo nari nzi ko yahukanye namenye tugeze iwabo yego umugore nyuma aje gucyura araducyura twize ngaho gaho ari atari kabsego ndi gushimira Kristo umwami wacu nushaka andike yatitse nushaka ngo arashimira Imana imbazi yamugire si ibyo wandika ndike ibyo ariko ibi turi kuvuga nzajya irishimwe nzandishima uko dufite umwanya tuzatuma umwanya tuvuga akantu gatoya okay dukomeze nta kibazo akazi iyo nabaga ntafite akazi rero nabaga ndi ibyo bitaga ikirara byari ibirara amasarigoma ngamakarita buri ijambo mayibo bujye witonda ijambo mayibo ryazanywe na politiki abantu benshi ntabwo babizi buri ntabyo bazi nyine ijambo mayibo rivugwa mu Rwanda byavuzwe mu Rwanda hamaze gushyirwaho amashyaka menshi bitangirwa n'abanyamashyaka babicyurana babyitana hari na radio ntibuka ariko ngura ni radio Rwanda ko radio yari imwe gusa mu Rwanda Icyumba cy'ibitekerezo TV aho tuganira ku iyobokamana ubuzima inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya kurikira Icyumba cy'ibitekerezo TV buri munsi